wabana n'umusore w'ikiremba. Sibyo ko nanu ndabona nanu nzi w'ikiremba ariko bibaye nyine ubwo yabimbwiye kuse mana yanjye nana nabyaterwa n'ukuntu tugabwe tubanye nshobora kuba mukunda da ntamureka ku musore w'igikundira imbere yawe nuteye ute nteye gute numu ankunda nicyo cya mbere kuko physical appearance nago naga ni necessary cyane mu rukundo nayo ni ngombwa ariko siyo iza mbere ankunda azi ubwenge afite mission na vision mu buzima bwiwe afite ari umuntu uzi ubwenge kandi azi gushaka ubuzima kuri njyewe niwe musore numva ntabwo ari bya bindi mutubwira kuri kamera ariko mwagera inyuma ya kamera mugahita mwifata umayunguyungu muti ndatwitse kanyirebemo neza mbikubwire reka twongere tubasuhuze ahantu muherereye mu mpande enye z'isi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Burayi mu bihugu nka Norvege ibihugu nka Denmark Sweden nagasha ku munsi ariko ntihagire ibindi muza kuvuga turaganira tujye tubabwira ko nta gutuza tutararasa ku ntego akazi ni kenshi ariko n'imbaraga zo kugakora twe tuko nazo tu hanyuma amakuru yanyu ni meza cyane mwaje ryari hashize nka 2 days muri ino bantu batabije abingenzi barabimenye nari nishize mu kato akazi ni kenshi ariko n'imbaraga zo kugakora turazifite aka n'agashya ku munsi murakabona mu ikoti ryiza kuko ikoti bakita gute ni kwiri isanzwe ni kwiri kugura ngahe ntabwo ari menshi nari nzi ko ugiye gutwika turamubona rero isaha nziza n'iki izo zose ni gifti z'abasore kuyumva ko ari gifti nuko ariko tubizi reka atangire atwibwira kugira ngo dukomeze mu kiganiro cyacu muratangira mwibwira abakurikiye Udushya TV niswe ndakwizeye muri Honorine cyangwa se Honorine Jolie kuri social media zose aranyizeye ok aranyizeye rero urumva ko muri lockdown dushobora no kwisungana hanyuma wamaze igihe muri Kigali none aka kanya wagarutse mu rugo nanone niguma mu rugo biriya bihe wamaze muri Kigali byari bimeze bite ntabwo umuntu yavuga ko byari byiza cyane kuko nyine urumva bakivuga ngo mugomba kuguma mu rugo uhita wumva ikizi impamvu nyinshi zituma ushaka gusohoka ariko generali byari byiza nyine umuntu yabonye akanya ko gukora ibintu atabonaga umwanya kuba mu rugo nyine ukirwa mu rugo umunsi wose n'ejo ubundi kandi ugashaka icyo ukora kugira ngo utaba bored ngo mwabonye umwanya wo gukora ibintu mutaboneraga akanya rubanda bagira amayeri hanyuma rero ni ndakwizeye nka Honorine tukiganira cyane kuri social media ngo wagushaka witwa Honorine Jolie kuri Instagram ni Honorine Jolie kuri Facebook ni ndakwizeye nka Honorine amazina yanjye yose nyine kuri Twitter ni Honorine Jolie vuba no kuri YouTube muraza kumbona kuri WhatsApp kuri WhatsApp naho nta kibazo byose rero ubwo nari mushyizemo akantu kugira ngo agerageze atubwire hanyuma muri impamvu twagushatse urumwe mu bakobwa bafite ibitekerezo bitandukanye ndetse wagiye witeza imbere mu miterere y'umubiri hari abantu bona babyibushye hari abajya bavuga ngo babyibushye ngo batagira gute ntabwo nabivuga ariko uko biri kose hari ibitekerezo ufite aka kanya twagiye tubona lockdown itangira mu Rwanda ndetse no ku isi hose hari abantu bateganyaga ko babana n'iki cyose nyuma yaho icyo gihe wewe wari ufite fiance oya arakwihakanye rero wa muntu wimwakundana ariko uko biri kose abari babafite harabahise bavuga bati reka tubasange reka tugende tubane tubizirikeho wa mugani wa babandi wowe iyo uza kumufite wari gukora iki muri lockdown ngenza kuba mfite fiance ndadufite na gahunda yo kubana nko muri uyu mwaka nari kumusanga
hari umusore ujya uvuga ngo ezatawe karaye umusuhuze cyane wari kumusanga kubera ko nta muntu wari uzigera kutabona izarangirira niba ari na mariage ntabwo zari zemewe rero nta kintu twari kuba dutegereje azi nunga nzi ko ndi muzima nawe ari muzima twipimishije nyine ko ntawe kwanduza undi covid kuki tutabana se ubwo se bivuga ko hari iyo mubana ni ngombwa ko mukoranaho abantu babana mu rugo bo byari bigoye ko birinda gusa uwagiye hanze wese nkuko amabwiriza bivuga agomba kugera mu rugo agakaraba agakuramo imyenda yajyanye akabona kwinjira mu nzu akinjira mu nzu yambaye ko yavutse se bakavuga iyindi myenda agahindura ariko iyo yari yambaye nayo ibikane n'iyindi ok Honorine uravuze ngo wari kumusanga ariko n'ubundi amakuru dufite nk'udushya TV hari imiryango twagiye dusura mu minsi zatuzanye na tubaye interview zabo n'ubundi basaba abana ububona guhita mubana gutyo nta ngaruka bitera nanjye navuze ko wabana n'uwo mwarimu ukabwiye mufitanye gahunda ariko umuntu mutari mwakageze kuri iyo sije ngo mwemeranye koko kuko mugiye kubana vuba nta mpamvu yo kumusanga ngo ni ukubera haje ikibazo kuko ushobora kumusanga wenda aribwo mwari mugikundana mutari mwamenyana ugasanga warahubutse ok reka dusuhuze rero couple zose z'abantu bagiye bahuzwa na lockdown kuri aka kanya bakaba babana ariko kandi uko biri kose hari uburyo bajya bavuga bati hari umuco agahugu umuco kandi umuco ariko uko biri hari ikintu cyitwa kubimenyesha ababyeyi hakazamo n'inkwano nk'ishimwe ry'ababyeyi mbere na mbere inkwano urayemera uyumvute ntabwo inkwano nyemere gusa nanone sinyihakana umuntu wumva ko yayitanga nta kibazo ariko nanone utayifitiye ubushobozi ntabwo byakabaye bimukumira cyangwa se ngo famiye agiye gushakamo imukumire ubona ko nta nkwano afite mbese numva inkwano nk'uko tubyita ngo nishimye ni umuco ni mwiza nishimye umuntu yakabaye ashimira umuntu we icyo yumva ko afitiye ubushobozi cyangwa se mu buryo yifuza ko yamushimamo atari kuvuga ngo ababyeyi baricaye ngo bavuze ngo amafaranga runaka umuntu utayabona ntabwo tuzaguha umugeni ntabwo ari uko mbyumva ubwo iyo myumvire ababyeyi bawe barayizi ko uzabahombera ntibagukwe oya ntabwo ari cyo mvuze wabona njyewe nzashaka nako tuzashakana azaba yemera gutanga iyo nkwano niba rero nta kintu bimutwaye saba azayitanga nyine ariko njye bata adafite ubushobozi cyangwa se nubwo afite butageze ku byo bashaka cyane ko ubu ngubu abantu benshi nta nubwo bakemera ko bakwinka bakwa amafaranga kandi nta nubwo amafaranga afite valeri kurusha ikintu umuntu yashyira mu rugo akajya burakibona rero afite ubushobozi azayitange naba atabufite ntabwo njye bizambuza kumusanga ni ukuvuga uretse amafaranga ubundi bakwiki inka kuko ni ikintu gifite valeri mu muco w'u Rwanda umuco w'u Rwanda uratubwira noneho agaciro kawe nimba ari amafaranga cyangwa ari inka ya navuze ko ntago kwanza ntago inkwano ari valeri y'umukobwa kuko nta kintu umuntu wamunganya n'amafaranga ntiwayabona aguze umuntu ahubwo ni ugushimira umubyeyi bishobotse ahubwo twashimira n'ababyeyi babyaye umuhungu ni ukuvuga ko abo babanye muri icyo gihe cyangwa se nawe iyo uza kumusanga nta shimwe ry'ababyeyi ryari gutangwa cyangwa nyuma mwari kuritanga nyuma twari kuritanga njye mvuga ko muramutse mwarabanye muri ibi bihe ndabasabira n'urugo rwiza icyo musabwa ni uko nyuma wenda niba mwarabanye mutamenyesheje imiryango yanyu mushobora gukora noneho imihango nk'uko byagenwe ariko ibintu bitinze birapfa niyo mpamvu nyine utari gutegereza ngo tuzabane nyuma ya lockdown kandi mwari mufite gahunda vuba mutazi n'igihe lockdown izarangirira rero nyuma ibi bihe bibi n'ibivaho mushobora gutegura ikirori mushobora gutegura gusaba no gukwa byose kuba lockdown yaba yarabaye nta sheri ufite ngo umusange wumva baba barahombye nta kintu nahombye kuko umukunzi cyangwa se sheri nk'uko bivuze ni umuntu uza igihe ashakiye ntabwo ubiforosa cyangwa umushakishe rero kuba utamufite nta nubwo ari ikibazo igihe cye nikigera azaboneka igihe cye nikigera we kubwa ukurikije umva wakubwa nkangahe ntabwo mbizi ntabwo ayo mafaranga nayashyiraho kuko ntabwo mbarere yanjye ntabwo amafaranga wayibonera
uravuga urahenze cyane oya naga rugwenda nuko na muntu nakiguza age na muntu ugira ikiguzo wa none se urubuntu cyangwa mfite gaciro karenza kamafaranga nyine urahenze cyane yego kurusha amafaranga Yire ni wa mukobwa uhenze kurusha amafaranga nabwiye ngo turi mu dusha TV ariko afite n'udusha twinshi agenda tubwira basore biragoye ese kuba uhenze kurusha amafaranga sibyo byatuma utafite sheri mwamwarabanye muri lockdown Oya nagarisha kibazo kandi nanubwo ari ikibazo cya lockdown cyangwa se na mbere itaraza Nagari ngombwa ko uvuga ngo byahinga byakunda ngomba kubaho mfite sheri. Nagari itegeko. Nero nashyira bitwaye ku mutabufi. Nagari lockdown trees adaza uruhenzi. Nagari cyose cyo gwenda cyagwenduka. Na nundi muntu uzaza nawe zabafite valeri irenza amafaranga. Rero tuzahura nyine. Muzahura muhuze. Hanyuma uretse ko abo bantu baba barabanye ntabwo baba baranasezeranye no mu mategeko kuko Iyo basezeranye mu mategeko mbona ari ingingo irengera buri bombi ndetse bigatuma byarinda n'amakimbirane y'umuntu wo kukwirukana uko yiboneye ko umuntu utarasezeranye kw'amategeko amufata right then ikintu kijyanye no gusezerana hari uburyo basezerana ivangamutungo risesuye cyangwa se ivanguramutungo kuri wowe ubyumva uti ibyo bintu hagatari ko bivuge ko gusezerana byemewe ahubwo abantu benshi nibo batemeye kubajyana muri pati yanyu mbere ntago byari byemewe ntago byari byemewe nyine ko abari bashobora gutegereza ku nyine bazabitegereza abashaka no kujyana abandi bantu barenze 15 ariko gusezerana ngo ivanga mutungo n'ivangura mutungo numva ari ikintu abantu ugomba kudiskitaho ubwabo bakifatira umwanzuro ntitugende mu kigare kuko tubona abantu benshi ngo basezerane ivangamutungo ni nacyo abantu benshi bakunda kugenderaho ntabwo birwa wenda babyitaho cyane ako ku bwanjye numva mwemwe akurikiza uko imitima yanyu babwira buri wese uko abyumva hanyuma mukabyumvikana icyo muhurije akaba ari cyo muhitamo ako kubana none mudasezeranye ntabwo ari byiza Ndi wewe wari guhita umusanga no kubera urukundo cyangwa ari kuba uprofitiye mu kavuga yari kumusanga ku nyuma twari gusezerana iyo byanga se atinda guhaza ngaho ugenda ubwo nyine yaba guhemukiye kandi nawe abahemu babaho yewe ataha Uyu rero ni ndakwizeye nkwe Honorine aha ngaha ni ku Dusha TV of course ni mu kiganiro lifestyle ku Dusha TV ntabwo tuza tutarasa ku ntego uyu mukobwa ati nje uko byari ko byose iyo tutaza gusezerana nyuma kampaga kanyirukana ntari guterera gakoti ku rutugu gagenda nibyo ese wakwizirika kumirana akavamo kwicana nyine kubera nta gushobora kubana n'umuntu utagushaka ntago bibaho nta mahoro ugira na ubwe nta mahoro buri kumuha numva amakimbirane yaje hari process bicamo kubanza gukonsulta imiryango ikabagira inama kubwira famiye y'uwo muntu wenda mutabanye neza ukayimenyesha ariko ikiruta byose kuko abantu akenshi akugira inama isubireho wowe uri mu makosa nawe ihangane wowe ukorerwa amakosa ariko umuntu nyine ni wowe umuzi ni wowe uzi umuntu wawe ukanabibona niba ari guhinduka cyangwa atanahinduka rero nibona nta mpinduka kuki wakomeza wiziritse ku muntu nyine mutandukanye mutandukane pe kuko ni nukurengera ubuzima bwawe n'umutima wawe kandi nyuma yuko utabana n'uwo muntu ushobora kuba ukanabaho neza wewe nukuvuga ngo ntabwo uba wiziritse ku muntu reka tugaruke nanone ku gusezerana ku bijyanye n'ivangamutungo n'ivanguramutungo ku bwawe ndakwizeye mpuwe Honorine nirihe sezerana wahitamo kubera iki muri ariya masezerano atatu njye nahitamo ivanguramutungo kubera ko ni ryo ryiza nta stress zibamo cyane kuko n'umuntu abantu benshi bavuga ngo abakobwa bakunda ibintu ngo nibyo baba bakurikiyeho n'umuntu rero aramutse agukurikiyeho amafaranga ntabwo yabyemera cyangwa imitungo yawe ntabwo yabyemera nyine ko musezerana n'ivangura mutungo ariko agukunda ukabimupropose yabyemera kuko n'ubundi umuntu ugukunda nimugera mu rugo niba ari ukugufasha
mu gukemura ibibazo byo mu rugo, kuguha amafaranga yo gusapotinga ubuzima bwanyu mwese. Nduzi ko muba musigaye mubana muri umwe, musangiye ibyo kurya, muhaha, murira abana hamwe. Ntabwo yakwimaye amafaranga ngo nuko mutasezeranye ivangamutungo. N'ubundi ntiyaba gukunda, ayakwimye ntiyaba gukunda. Niyo musezerana buri ivangamutungo ntago yari kujya yaguha. Uvuga wowe n'ujya gusezerana ugize amahirwe mwasezerana ivangura. Nje nta kibazo, ni nabyo nahitamo. Kubanza uri umukire ariyo mpamvu. Ku bandi bakobwa ahubwo mwahitamo urwano nabivuze. Nagaruka mu mukire. Ahubwo. Nuko nje nyirwe niko mbitekereza kandi numva aribyo bitanze amahoro kuruta gusezerana ivangamutungo ngo hanyuma ngejo avuge ngo wenda ni ibibazo gutandukana ntabwo ari byiza. Ariko turatandukanye, yangize akavunga namutwariye ibintu ngo ubwo nibyo nahinje nkurikiye, cyangwa se tukajya muri ziriya process zo kubigurisha no kubigabana, akumva ko wenda niba ari we wazanye byinshi cyangwa niba ninjye nazanye byinshi, ufite byinshi muri twe akumva ko ndi kumurya. Ntabwo rero ari byiza, kandi nakubwiye ko nyine umuntu agukunda ntabwo yakwima ikintu cye pe. Niba arinze afite ashaka kuyikugiftinga yayiguha akayikwandikaho, niba yiguze nyine icyakandika ku mwana wanyu, cyangwa niba ari umwenda ushaka akawukugurira, niba ari amafaranga ushaka yo gukoresha mu rugo yayaguha, atitaye ngo nuko mutavanze umutungo cyangwa mwawuvanze. Uravuze ngo umuntu agukunda ntabwo yakwima ikintu cye, bivuze ko nawe ukunda umuntu utamwima ikintu cyawe. Ntabwo namwima ku mutungo wanjye. Ok, nuko rero ni ikiganiro lifestyle turi kuganira na Ndakwizeye Mpuhe Honorine. Muramubona ni umwe mu bakobwa bafite ibitekerezo bitandukanye, ndetse binatangaje ni udushya mu bindi, kuko atigiye ibintu by'ikuvanga umutungo ngize amahirwe nta nubwo byaba ari byo ngombwa rwose. Ikindi nacyo ndamutse nkujeho ariko nyuma ukashwishwuriza nafata agakoti nkasanga ababyeyi. Hanyuma Honorine, wowe urumva iyo myumvire, hari umuntu te wumva koko muzahuza muri iki gihugu? Nese iyo myumvire urumva ari mibi? Ntabwo ari mibi. Hari kandi nzi ko hari n'abandi wenda batekereza nk'uko ntekereza, ariko hari umuntu buriya uzabinkundira, hari n'ababinyagira, ariko nzi ko buri muntu wese nyine afite uburenganzira bwo gutekereza uko ashaka bijyanye n'uko yifuza kurema ubuzima bwe nyine. Ku musore w'igikundira imbere yawe nuteye ute? Nuteye gute? Ni umu ankunda nicyo cya mbere, kuko physical appearance ntabwo ari necessary cyane mu rukundo. Nayo ni ngombwa ariko siyo iza mbere. Ankunda, azi ubwenge, afite mission na vision mu buzima bwiwe, afite ari umuntu uzi ubwenge kandi azi gushaka ubuzima. Kuri njyewe niwe musore numva ufite gahunda, kamvuge gutyo. Kuko nyine hari abantu benshi beza b'amaboga, ari nk'uko tubivuga, afite six packs, ibintu byose nyine, ariko ugasanga muri mind nta kintu kirimo. Nayo mafaranga arayasesagura, niyo yaba ari umukire ugasanga nta kintu bimumariye nawe ubwe. Ubwo rero nawe uhita ubona ko nta kintu azakumarira, ni mu bantu. Haraka video kigeze gutrendinga kuri social media zi ku muntu wavugaga ngo nguzingo amaboga ari muri Kigali, wakabonye? Oh no way. Ariko n'umukobwa wabivugaga avuga ati izo boga ziri ini Kigali uramureba ngo ariko ukavuga utari koko, noneho wareba mu ikofi ugahita useka. Wowe umukobwa, umusore ufite ikofi byimbye, ubona atari we ukwiye guhabwa agaciro kurusha ufite agatuza kabyimbye? Byose bibaye abifite nibyo byiza kuruta kuba afite kimwe atagikoresha neza, kuko aramutse afite ayo matuza atazi no kuyakoresha, kandi tubona ari umuntu w'imbaraga ariko ari umusongarere, nta kintu byaba bimaze. Aramutse afite n'amafaranga ayasesagura ayakoresha nabi atayiyubahamo, nta kintu nawe yaba amaze. Kutiyubahamo ni gute? Ni ukuntu kwinshi ku mico na mu myifatire muri rusange. Ni ibyo imico n'imyifatire yari itari kontrole ya nama kimwe n'iki nyine itari myiza, afite bad characters
ariko nk'umugabo jewe natekereza ko ari mwiza n'umugabo ku mugore, ariko abagore benshi batekereza ko ari umugabo ugende yabona igitoki akakizana, yabona ifu akayizana mu rugo, sibyo? Uwo nyine wambajije umuhungu, uwo ni umugabo noneho mubana mu rugo. Umugabo mubana mu rugo ni umugabo uzi guhahira urugo nyine, ariko deja ubibona mbere yuko mubana da, kuko umuntu uri responsible mu buzima busanzwe no mu rugo abazaba responsible. Nubwo iyo mwenda mu rugo habamo izindi nshingano nyinshi ubu nugezeyo, ariko niba umuntu nawe ubwe ubuzima bwe atari responsible yabwo, ntabwo umuntu ashobora gutekinga care ya family yose. Yes. Bivuze ngo mu rugo haba inshingano nyinshi ubu nugezeyo, hari izo wabuzi cyaba wararigeze urwigera bite? Ntabwo ndageramo, ariko tugira kuri bakuru bacu n'ababyeyi bacu n'amafamiye. Zimwe muri izo nshingano zine zi ni nyinshi mu rugo, habamo inshingano nyinshi cyane. Tubwire mbese ntabwo wabutse muri famiye. Dikutusha TV on YouTube of course. Hanyuma ntabwo tuza tutarasa ku ntego, akazi ni kenshi ariko n'imbaraga zo kugakora turazifite. Umuntu ahantu uri mu Rwanda Rwamagana, abantu buri Ngoma, reka twihanganisha abantu bari Rusizi na Rubavu ngo baracyari mu kato, ariko kandi aka kanya turacyaganira na Ndakwizeye Mpuhwe Honorine. Honorine, ubukwe muri iyi minsi mu itangazo risohoka riragaragaza ko abantu ari bakeya bagomba kwitabira ubukwe, ubona biriya bintu bibona gute? Kandi abantu bundi babaga ari benshi, ukabona ibirori biraryoshye, ubifata ute? Ntabwo kuba ari bake ari cyo kibazo, kuko icyangombwa ahubwo ni bariya abantu babiri ba nyiri ibirori, umugeni bride and groom, ni bo b'ingenzi. Ariko ahubwo twibaze ngo ko abantu benshi bavugaga ngo ntabwo bakora ubukwe kubera ikibazo cya finance, nta mafaranga yo kwakira abantu dufite, ubu bazabukora noneho? Ahubwo twavuga ko ari amahirwe ku bari barabuze ubwo bushobozi, kuko bazakira abantu bakeya, ababeshya ko babuze ubushobozi niba ari rwo rwitwazo koko. Kuri wowe wakumva ari amahirwe? Kuri njye nta kintu byantwara. Umupartenaire wanjye abyemera n'ababyeyi wanjye babyemera, twabikora. Kumbona uzi ubwenge cyane, ubukura kuri mama, kuri papa? Ntabwo mbizi, ni impano y'Imana, nakora nubwo ari bwinshi, ni ubusanzwe tu. Hanyuma aka kanya uramutse ubonye nk'umuntu akaza ati ndagukunda noneho reka tubane, wabyemera? Akaza aka kanya kabiriho tumenyanye. Bibaho ko umuntu abana n'undi bamenyanye mu cyumweru kimwe, se ntabwo mbyemera. Okay. Ibyo birangirana ku kibazo cyo kukubaza, ni umwanya unganute cyangwa ni igikingani gito abantu bakwiye kuba mu rukundo kugira ngo babane? Hari aho bigeze kuvuga ngo iyo abantu batinze mu rukundo ni nk'aho bavuga ngo iyo bitinze birapfa, ni igikingani iki abantu ubona bagakwiye kuba mu rukundo kubera iki? Kuri njye byaterwa n'uwo muntu mukundana igihe mwamenyaniye. Muramutse mwari muziranye mbere yuko mukundana wenda yari nk'inshuti mwariganye, uwo muntu ntabwo uba ugiye kumutangira bushyashya ngo umwige cyangwa mumenyane mubabuga bwe muziranye. Ubu ngubu wenda igihe gishobora kwihuta, ariko abantu bahuye tuvuge duhuye nk'uyu munsi, kuri njye ntabwo twakabaye tubana munsi y'umwaka, umwaka utarashira tuziranye, kuko nicyo gituma abantu bamwe wenda bahubukira kubana n'abantu atamuzi, kandi tuzi ko n'abantu banabeshya, wenda n'utuntu duke wari kuzamubonaho yaba ari utudefo cyangwa karite ziwe ukagenda ntanakimuzi. Ariko uko umuntu mumarana iminsi burya hari utuntu duke ugenda umenyanye, nubwo nta muntu wamenya umuntu wese. Ariko kuri njyewe umwaka niyo minimum, hanyuma maximum nk'imyaka maximum yo yaterwa n'ubuzima tubayemo nyine na plani zacu twembye, ariko kuri njyewe minimum y'umwaka. Wabana n'umusore w'ikiremba? Sibyo ko nanubu ndabona, nanumwe nzi.
ubikiremba ariko bibaye nirubwo aya bimbiye kusema nanjye na nabyaterwa n'ukuntu utugabwe tubanye nshobora kuba mukunda da ntamureka kandi yaranambereye umunyakuri akabimbwiye mbwira ndumva nta mpamvu zo kumuta gusa biragoye uramutse ufite iyindi opusiyo ufite undi muntu uzi mwakundana cyangwa se abikubwiye mbere bitaragera kure wamurika ugashaka undi none se nicyo waba ugenda waba ugiye gushaka kandi adafite nise nyine kucyo wabishyizeho ngo ni ikiremba nyine nupfa niba ari ikiremba hari undi muntu utari ikiremba ubwo nyine wabugiye gushaka ubundi muntu utari ikiremba kuri njye niko mbyumva wazabimenya ute se nyine ubungubu se ko yaba yarabikubwiye nyine ashobora no kubikubwira kubeshya n'iki ambeshya ujye nabanza nka testinga cyangwa tukajya kwa muganga tukagenda kwa muganga nyine bakabimbwira tukanamenya niba atanavurwa ngo akire kuko abenshi nyeka babivukana nubwo nabizi neza ntabwo mbizi neza kuko nta n'umuntu ngenda abona hari uzi ngo uzamunyereke tumubaze umeze ute uw'ikiremba yego numva ngo baratereta cyane ariko ntacyo nitumubona tuzamubaza ariko first of all mbere yo kumwanga kuko ni ikibazo batariteye ntabwo nahita mureka nyine twabanza tugatrayinga yuko yakira akivuza byakwanga nyine ubwo kandi nawe aba ari umuntu aba abizi neza ko iyo ni defi ikomeye kwihanganira biragoye ariko ubwo njye nawe twakwicara tugashaka umuti hamwe mbere yo kumwanga cyane anamwanga akamenya ko naragerageje ntabwo nyine namutaye mu kibazo ijambo rimwe ntabwo mwabana n'umusore w'ikirenga biragoye ariko ntabwo kuko nafata umwanzuro bitewe n'uko tubanye n'igihe tumaranye njye nawe n'imyaka wenda naba ngejeje ariko uri guca ku ruhande tubwire kuko iyo myaka ishobora kuba myinshi ishobora kugira gute ariko ubwo umuntu mwabana n'ubwo waba umukunda amahirwe menshi ni uko tutabana rero murumva ko bamwe mwatangiye gukura bakanya karenge imbere yenda kwizemwe onorine rero ni ikiganiro lifestyle kudusha tv of course tugenda tuganira ku bintu bitandukanye yagiye atuganiriza ku bintu bitandukanye kandi hanyuma reka twikomereze kuri rwa rugo twaganiriye ku gihe abantu bamarana mu rukundo tuganira uko bashobora kubana tubwira ko ushobora no kumwisangira ugize amahirwe hakabaho lockdown hanyuma tubwira no ku nkwano ko ushaka ikintu cy'ivanguramutungo reka tugere muri rwa rugo mu rugeze mu muzu urubyaro abantu babuze urubyaro uba ubona bakabanye bate nakwihanganira kandi ikibazo ari ku muntu umwe njyewe ari njyewe bibayeho ntabwo twakwihangana twembi keretse nyine ubwo wenda nk'umugabo wanjye atabyemeye ariko ni nkange ikibazo kiriho njye nakwihangana nkamusaba nawe kwihangana cyangwa ahubwo ari we ikibazo kiriho njye ntabwo namushitinga ngo ndashaka umwana ntabwo ari bya bindi mutubwira kuri kamera ariko mwagera inyuma ya kamera mugahita mwifata umayunguyungu muti ndatwite kanyirebemo neza mbikubwire ntabwo ari byiza ko ubana n'umuntu unusanga afite ikibazo uba umwishongoreho ngo ni uko nta kibazo ufite keretse ari we wenda ubigusabye nubwo tujya twumva ababikora kenshi bibageraho ingaruka ari njyewe bibayeho nkasanga umugabo wanjye nagabyara nakwihangana abantu benshi bakunda kuvuga ngo ni uko tuvuga ibintu tutarabigeramo ariko burya ikintu binagitekerezaho ko dopfise ubona abantu bafite icyo kibazo nawe ni ko utekereza ari njye bibayeho nakora iki njye rero nakwihangana ntabwo namuca inyuma n'ahantu ari nabo ni interiviyu yazabimenye ntabwo nzamuca inyuma uravuze ngo ahantu ari bivuga ko ashobora kuba hari ahubwo ari uko udashobora kuba utamutubwiye ibyo ni ibanga rero twatangiye tuvuga tuti uwa musore ufite isake itabika
uruvuga ko amwihanganira uti nubwo yabibika ariko ntibike ngo iheze nabwo nabyihanganira basore murumva ko uyu mukobwa ari urugero rwiza rw'abantu bazi kwihangana ni iki noneho murabanye watwayavuze kuri yavangura mutungo ni iki hari imwe mu nkuru nigeze kubona abantu bagiye gutse baravangura bageze mu rugo noneho umusore agiye kwijejara wenda ngo isake bike arangije umukobwa ati have this is my property then arangije nyine ngo nawe yanga ko niwe mutungo bawuvanga wowe icyo kintu cyumvute uwo mukobwa umufata naga bamukunda nyine nje nakubwiye ko umuntu agukunda ni nk'umuntu ni nk'umubyeyi umubyeyi buriya nta kintu yakwima gifite akifitiye ubushobozi kandi abibona ko ugikeneye rero no mu rugo ahubwo wanamurega kuko mu mitungo muvanga ntabwo ngubu buri mu bundi ntabwo witwa umutungo kuko uwo nta hantu muhuhaha nta hantu muhingira ni umutungo karemano rero niyo mpamvu niba wemeye ko umuntu akubera umugabo ukamubera umugore izo ni inshingano mugomba kuzuzanyiriza buri wese atirengagije bezo za mugenzi ku n'itegeko amategeko amenyeka kanabihana ntabwo umukobwa yamukundaga njye nicyo navuga ahubwo yari yaje nabo atagitinze wa mutungo wundi ufatika amazu amamodoka amafaranga bawumwimye abona nyine ko ibintu bikaze ahitamo ati nanjye reka wenda nguhime ariko uko ni uguhimana aramutse amukunda ntabwo yari kwita ngo ntabwo yamaye kuri ku modoka ze no ku mazu ye yari kumubera nyine umunyakuri wari uvuze ngo ibyo bintu iyo zo nshingano iyo batajujuje bajya no kubarega n'akantu gashya wenda kuri twebwe na gashya mu tundi kuko bibaho umuntu akajya kurega undi ngo yanze ko itegeko birimo akamurega birimo ni ukuvuga ngo nk'umugore akaba umugabo aza akiryamira akigira bize ngarame hariya umugore yahaguruka akajya kumurega ntabwo nzi amategeko neza ko nzi ko iyo basezerana barabibabwira niyo mpamvu babigisha nyine batabwira ngo muzaze uyu munsi end time muhite musezerana baba bagomba kwiga nyine biriya bintu by'imbonezamubano bafata umwanya sinabonye bagenda bakabona umwanya wo gusezerana bakazagaruka basezerana barabivuga byose babivuga ku munsi wo gusezerana yes niyo bababwira mbere cyangwa nyuma ako uwumva arumva n'udashaka kumva ntabwo yumva ako nkeka ko amategeko afite ikintu abivuga of course kuko ni cyo kintu cya mbere gihuza nyine umugabo n'umugore na bibiri ifite ikibivugaho haleluya amen rero urumva ko agenda anavanga mu isi no mu ijuru byose hanyuma we ugeze muri urwo rugo urangije za nshingano umuririmbyi ajya kuvuga ngo umwana ntabwo yaje kureba TV sosiso n'ibindi reka tunamusuhuza ahari kudushya TV bikugenze cye gutyo waregera nde wapfira muri roho wabigenza ute biterwa n'ukuntu relationship yanyu ikabwe yubatse n'ukuntu mwatangiye kuva kare niba mbere mwarashwanaga ntimugire umuntu mubibwira akenshi n'ubundi nimushwana nta muntu muzabibwira ariko niba mufite inshuti zize umubano wanyu zigabwe zibagira inama nkeka ko abo bantu aribo ba mbere bo kubibwira inshuti zanyu za hafi mwizeye niba ari umugabo inshuti z'umugabo uzi neza nubwo inshuti z'ubuzima zabaye imbi nyine abantu batakizizera kuzibwira ibibazo abandi ni umuryango umuryango mugari wanjye ababyeyi ba onkere ba tante ariko ubwo icyo kintu wajya kukiregera umuntu ko aha njya numva ngo ni ikintu gikomeye buriya barakiregera wowe wakiregera njyewe ntabwo bizabaho niyo mahirwe mfite wivuga amahirwe ko amahirwe ni ibintu bidutungura n'iki wowe biramutse bibaye wakiregera niyo bibaye na njye nawe niwe twamaze kubiganiraho kwanza abyanze ko tubiganiraho namurega ariko ntabwo nabikora ngamije ngo murege oya nabikora ngamije ngo batugire inama kuko byange bikunda umuntu icyo kintu ucyanga cyangwa kibaho aba afite ikibazo aba akeneye rero umuntu umugira inama cyangwa akamuhugura
ubwo nabwo yabapfa kubyanga gusa abari impamvu ahubwo niyo tuba dukeneye kumenya niba ari ikibazo cyanjye niba ari ikibazo cye tukagikemura. Ok, ni ikiganiro lifestyle kudusha TV of course ani kuri YouTube. Ni ndakwizeye mpuhe Honorine tukiganira mu buryo butandukanye. Ni umwe mu bakobwa afite umutwe ufungutse ariko urumva ko hari aho muzagera byaba ngombwa akanakurega. Rero dushyira ku kadomo kuri iki gice cya mbere cy'ikiganiro cyacu lifestyle. Reka atubwire ubutumwa ashaka kugira abakobwa by'umwihariko. Abakobwa bakuru banjye barumuna banjye nabo tungana nababwira ngo first of all birinde kuko ntago ibiri hanze byoroshye ntibabashuke ngo babatware ngo ni kubera lockdown ngo hari n'abari baraheze ku bantu aba bafungiye baba barasuye nk'abasheri babo bafiance bafite abantu basuye bagaherayo nabwira ngo nimuhubuke mwitonde kuko aka mistake kamwe k'umukobwa ashobora kwangiza ubuzima bwawe bwose kuko umukobwa ubuzima bwe buri aniske cyane kurusha ubw'umuhungu niko njye nabivuga. Nyuma basenge bajye basengera ingo zabo bitoze kuba abamama ababyeyi beza n'abagore beza abagabo babo igihe gikwiriye nikigera ukamubona uzabe witeguye. Okay. Bagore beza rero, bagabo beza, reka tubashimire cyane mwagiye mwumva inama zitandukanye wakuyemo icyawe nanjye nakuyemo icyanjye twize ko bizajya bidufasha kubaka. Reka tubashimire ushobora gukora subscribe kudushya TV kugira ngo izi nkuru zige zikugeraho ni lifestyle on Dushya TV of course.